rega inzu nubwo yaba ari yanzu bita igihumyo uretse ko n'izi ngizi zigayobona ziro bita ubucurama nazo zikoze nka ariko nubwo yaba imeze gute nubwo yaba ari zimwe mu myita ngo bimeze nk'igihumyo ariko nibura buryo ibifite agaciro kuri nyirayo ahubwo niho wakanagombye kurebera ubukungu bw'igihugu uyu kuko bano bari kubaka izi reka dushakisha uburyo tubona muri za nkunga mu misanzu y'abandi n'ibiki n'ibiki cyane cyane ko imisanzu niho nibyo muvuga ngo ntituzuze izo nzu ziraciriritse tububakire n'inzo kugira ngo umuntu asenyerwe cyangwa se ahure n'ibibazo kugeza ubwo ajya muri ruhurura mirongo inani ubundi se ubwo si ibyo binahari

ubu ujya mu isoko ukabura ikintu wahanakiza imboga zirahenze ibyo bijumba ibyo bitoshye zirahenze ahubwo narumiwe ngo ikiro cy'ibijumba ni magana ane n'aha ngaha ni magana ane hari n'ikigo nini n'itanu bimwe byiza cyane binini kimwe ari mu ruhengeri mu ruhengeri kandi niho habarizwa amazi nka data urumva ko ari tanzania ikiro cy'ibigori ikiro cy'umuceri ntangahe umuceri uriya wa sarama ni bibiri bibiri pakisitani ni icya pa amazi nka ibigori ni igihumbi na magana atatu aha umuhinzi ahingira igihumbi umuhinzi ni bibiri umuhinzi yageze kuri bibiri umuhinzi rwose ngo ni natwe ya bibiri yarazamuwe urumva ko n'abahingishi nabo bafite ibibazo intege byose ubu bitanga bumva ari byinshi ariko ube wubihaye ngo ube ubitabigura amakaro ikiro ni atatu ni gusa uyakuramo n'amakaro agasigariye ikiro cy'amakara ni ikiro cy'amakara ikiro cy'amakara na tatu ni ubwo se mugura ku kiro eee nabagurisha kubiri udafite ubushobozi aho ugura umufuka ugura ku kiro eee ariko ikirubwa kiba kiriho amakara menshi ntaremera ntise ibihubase biterwa n'uburyo akomeyemo cyangwa yoroshye iyo yoroshye aba ari menshi kandi iyo yoroshye nabwo ahita agura ahita agura umuntu adahita yashyira birakaze birakaze birakariye ikintu cyo kurya ahantu aho bahuriyeho ni igiki nk'ahantu mu buhinzi ubu nta mukire nta mukire byose kuko bihenze kandi ntubahura kurya rwose bakigiye barya ibi ndabona umukene apaka urya umuceri wa kigori ukugura icyatatu ubwo wavuga ngo niyo make ikirogero niya ikiro cyiki ubugari bw'imyumbati iri bwa gitarama gitarama ni magana inani noneho kawungubwo ni igihumbi na magana naho kuko hano naho nabonye ari icyatatu kawunga iriya natepe ni icyatanu

nyagasane mwana yacu mwana ashimira ashimiye kuba wemerewe kuvugira ku ijana mwana ukomeze ushakira abakurikira kandi nyagasane ntugire gusaba ngo ibyo mvuga ntasa amabara wivugira uririnde amacumu y’abagambanyi amateraniro y'abacuruza kungirira nabi bose kubera ibiganiro n'ibindi byose kandi nyagasani inyungu zivamo zose zituruke kuri wowe kandi ziboneke ushobora byose tuhatanye amateraniro yose bateranira ku nabi kugira ngo umuryango wanjye n'abanjye maze uduhe amahoro arambye duhora aho ingabo zawe zikomeze zingote zingute n'abanjye kandi uduhe insinzi na nyuma yayo tuzari duhagaze dushishima byose tuyamaze kureba isi uva mu wacu amena abadukurikira mwese twongeye kubasuhuza aho muri hose kandi tubashimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu uburyo mukomeza gukora sabusikurayibi cyangwa se sabune ku mbuga zacu twongere mukomere cyane rero banyarwanda abanyarwandakazi dumva dukomeje kuganira ku bintu bigiye binyuranye eeee Banyarwanda rero banyarwandakazi bari mu gihugu ndetse n'abari hanze yacyo mwese mwese mukomeze mukurikira ibiganiro kandi dukomeje tubakora mu biganza n'ubwo muri kure bamwe abo duhura n'abo tudahura abari kure y'amaso ntabwo ari kure y'umutima icyo twifuriza u rwanda twese ni icyiza icyo twifuriza u rwanda ni ibyiza icyo twifuriza u rwanda ni uko umunyarwanda yisanzura akagira isambuye akayisanzuramo ari isambuye isambuye umuntu ikaba wa mutungo w'umuntu nk'uko itegeko nshinga ibivuga umutungo w'umuntu ni nta ariko ntihagire amategeko abo havogera umutungo w'umuntu ku buryo uba cyari umutungo w'umuntu cyiza kigahinduka umutungo bwite ngo uwa ukaba umukode mu butaka bwawe icyo ngicyo rwose mu y'ayo mategeko y'ubutaka mukunda kutubaza cyane cyane tuvuga ko agombye guhinduka byanze bikunze umutungo w'umuntu ukaba nta ukareba ukavuguta umutungo wanjye nkeneye kuwuhingamo icyayi nkeneye kororera mu inzuki nkeneye kororeramo amafi bitewe na vize iyo ufite inyungu ufite yego igenamigambi ry'igihugu rigomba kubaho ariko rikaba ridahagarika ibikorwa by'umuntu mu gihe bitarahagera kuko iyo uhageze ukahasanga n'ibikorwa hazamura agaciro hakurikije ibibamo nongere mbabwire ngo tubabazwa cyane tubabazwa cyane no kubona umuntu ashobora kugira ubutaka akaba atemerewe kugira icyo abukoreramo ngo mwahageneye etaje mwahageneye amakadasitire n'ibindi mu gihe bitarakorerwamo cyangwa se hataragira uza kubikoreramo umuturage nyir’ubutaka yagombye kuba hakorera ikintu kizamuteza imbere kugira ngo na wa munyemari cyangwa se wa mukiri ushobora kuza muhateganyiriza yuko mu myaka runaka azaza azaza agira icyo ahasanga ntagire icyo ahasanga ntazagura ubutaka gusa azabugurana iki azabugurana n'ibirimo yaba amavoka wahahinze yaba pasiparumu yaba inyabarasanya yaba inzuki yaba inkoko wa yaba n'akazu washyizemo unabamo ubutaka buzamura agaciro hashingiwe no ku birimo ariko iyo nta kirimo umuturage arahomba kuko uraza ukamuhereza amafaranga y'ikibanza gusa cyangwa ya mafaranga atazajyana n'ahandi ngo abashe kuyagura ikindi kibanza ibyo rero ni ibyo abantu bahora barekarama ni ibyo bahora bavuga rwose niba wabonye ahantu nk'imari niba wabonye umwe ahantu zawe cyangwa korota hereza umuturage yibereho kandi umuturage amererwe neza reka abaturage tubakure ku musonga tubakure ku musonga rwose kuko iyo uri gukorera abaturage nabi uba uri kubafatanya n'ibihe bikomeye barimo nkibi bihe rero abanyarwanda barataka inzara hirya no hino mu gihugu hirya no hino mu gihugu hari ikintu cyantangaje cyane rero nongera kugarukaho rwose mu buryo bugaragara ikintu cyantangaje ngira ngo mu kiganiro duherutse gukora ni kantu gato turi kubereka aha hantu ho mu karere cyangwa se mu ntara y'amajyaruguru mu cyahoze ari ruhengeri ya kera ni ho hantu butugiye gufokasinga cyane cyangwa se kwibandaho tutazerereye cyangwa se ngo turaranganya amaso hirya no hino mu gihugu aho abaturage bo mu ruhengeri barira inzara bataka inzara cyane bavuga bati turashonje tumerewe nabi kubera iki kubera politike iyo ari iy'ubuhinzi politike iyo ari iy'ubuhinzi ubundi mu ruhengeri kubera kera tumenyere ko abantu baho bariraga ngo ku nkoko twajyaga tubyumviyo twabaga twibereye mu mayaga cyangwa iyo hafi y'ikivu na hehe hose tukumva ngo abaturage bo mu ruhengeri ngo bararya ngo kubera ko beza ngo ariko reka abarya baba bakoze ngo barakora bareza bagira ibirayi kumva ko uwo ari iwabo w'ibirayi iza ruhengeri za gisenyi urabona ko ari ba bantu bari gaya ari nyine gahe ni abantu nyine bafite imbaraga niyo mwana ahuraga yarakubwira agatiwe nta mbaraga ufite ga kubera yakurebaga nyine akabona ko udatubutse utagize gute Ati ukamubaza ateseye kubera iki kuko heya tinikirimaje tuzi kirima yacu kubera n'ubukonje niki bidusaba kurya kandi ukurya niko ugira n'imbaraga niho ukomera mbere yo mwaganiraga akenshi niko babaga kubwira ntabwo tuvuze yuko barabarya cyane bagira umururumba abo dushatse kwerekana yuko bari abantu bari bafite ibyo kurya kandi batarira ibyo kurya none rero abahatuye twagiye tuganira cyane cyane batubwira bati ubuzima hano burakomeye cyane atari ko ni ikintu gikomeye ndashaka kuzagira ngo mbaze referanse y'ahantu hari umuntu waho twaganiriye nk'uko mwabyumvise avuga ati mu by'ukuri hano ibirayi birahenda atari kuba ari igihe nganira n'umuntu w'ahandi hantu akambwira igiciro ari kuguriraho cy'ibirayi aho ngaho nkumva ntabwo tuwibaza ahantu handi yaba yabiguriye kandi hano twebwe twabibuze ku masoko yaho ukibaza aho byaturutse ntabwo ndamenya iyo fenomene uko ibintu bimeze ariko reka twakuhavuga cyane ejo batagenda ehh nabo bakahazimya cyangwa se hari igihe tujya tuvuga tuti ehh hari ibintu yabera abantu bakavuga ati ibijumba byeze hano turi kurya neza uzarebe iyo wajya ahantu bagasanga ati hano turakora ibi n'ibi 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 usanga bahazanye indi politiki ngewe bijya binyobera umukarani yavuga ati hano ndakarana bikagenda gutyo ugasangajeho indi politiki ugasanga ku bisansi umukarani ni ibintu byinshi bigiye bibangamye cyane cyane muri iki gihugu nk'ubu ngubu urabyumva ko mu ruhengeri cyangwa se muri perefegitire ya ruhengeri cyangwa se mu karere ka musanze cyangwa se mu ntara y'amajyaruguru byose ni kimwe birasa ati ikiro cy'ibirayi magana atandatu bijya birayi bita kinigi ibirayi magana atandatu noneho ibirayi hari ibindi birayi bikunda kwita ngo ni kirundo ni ibirayi byo mu bwoko bw'umweru ubwo impamvu bihenda nyine bihenda pahare raporo cyuko biba bimeze hari icyo urya wenda ukayumva kiroroshye cyangwa se ikindi ukakirya ukumva kirakomeye mu mafiriti cyangwa se burya uko uzarebe uko unywa amazi ntabwo ariko ushobora kuba uri kurya ibuye amazi iyo unywa uhita umira ariko ibuye ugiye kurirya akenshi rishobora gutinda mu nda bitewe n'impamvu ni ukuvuga ngo ibirayi rero wenda hari ibirayi byoroshye n'ibirayi bikomeye hari ibirayi ushobora kurya ugasanga bifite amafufu cyangwa se iki mbega ngo gihinda bitewe nyine n'uko na n'ikarite nyine ni karite y'ikintu uko rero kigira karite ni giko gishobora gutanga umusaruro uyu musaruro turi kuvuga n'umusaruro wo mu nkono ni ukuvuga ngo rero niba ikirere kibirayara mu majyaruguru kigura amafaranga magana atandatu magana atandatu ni ikindi kikaba cyagura magana ane na mirongo ingahe nani magana atanu urumva ko muri rusange cyarazamutse cyane icyo icyongi icyo kirayi kiragurwa nande daboro n'umuhinzi nawe niko akigura kandi wakigize ahubwo turibaza nk'uzongere mutubwire umuhinzi we bari kumugurira ku mafaranga angahe ariko ayo bamuguriraho uko yaba angana kose urumva ko atazangana nawe azakiguriraho umuhinzi aragurisha yarangiza kugurisha akongera akajya kugura ku isoko aragurisha kandi akongera kujya kugura ku isoko kubera iki kubera icyo bita za travaye kominotera yeee yamashyira yamashyirahamwe y'abahinzi abahinzi ndumva ari na nanabonye wenda nzagaruka ko iyo nkuru yihariye niba ngo ni ndumva ari aho mu ruhengeri niba nibeshe neza abashyirahamwe ni abamashyirahamwe b'abamotari nabo bariwe taje babuze taje yabo ndaza kureba neza iyo nkuru nzayikora mu buryo bwihariye ariko byose biba ari bwa buryo tuvuga tuti sisiteme sisiteme iyoboye iki gihugu ukuntu ikora wagirango yose yabaye ikusanyirizo ngo ibi byose biba biri gukururwa hari aho bishaka gukusanyirizwa bigamijwe kugera aho hantu kuko ntushobora kumva ukuntu abantu bashobora gukora bamara gukora bateranyije ibyabo bakirwa bakora bati none turashyira amafaranga turashyira ijana hariya magana abiri igihumbi kugira ngo tuzagere ko aka byazarangira bikarangira ka kantu bakabuze kandi ari ikintu cyabo birasa neza neza n'ubundi ni nk'ibi ngibi ubona umuntu aba afite ubutaka barangiza ngo ubutaka turabukwambuye ubutaka nta gihe umunyarwanda ntigeze yamburwa ubutaka tugenda tuvugana n'abantu benshi hirya no hino ku isi mu bihugu bigiye bitandukanye batubwira bati ubutaka ubutaka ni nta umuturage ashobora no gutura mu marembo ya perezidansi cyangwa se munsi y'urugo perezidansi ikaba iri haruguru ye kubera ari gakondo ye akahava atava akahava ari uko abona uko abishatse cyangwa se ahawe ingurane ikwiye ibyo ngibyo rero mu rwanda amategeko ari ngoye yarahindutse ariko amategeko iyo arebye iyo urebye yambura ari mu rwanda yambura umunyarwanda uburenganzira ku mibereho ye yambura umunyarwanda uburenganzira ku butaka bwe yambura umunyarwanda uburenganzira ku byaha kumufasha twigarukiye rero musanze disitirigite ya musanze akare intare y'amajyago ni hahandi mwabonye ndumva ari muri icyo gice niho cyase nibure ndaze kureba neza ubucucike bw'abanyeshuri bw'abana mu mashuri bwinshi nabyo tuzabigarukaho neza abanyeshuri ni ukuvuga ngo aha kuri iyi politiki y'uburezi nayo wenda tuzayigaruka nuko tuba turi kugenda ducaguranya mu bintu twerekana ibibazo mu giturage abaturage bagiye bafite abaturage ku isaha bafite ibibazo iyo mvuga abaturage buriya mba mvuga rubanda rugufi kuko ikibazo na minisitiri ni umuturage deputari umuturage meya ni umuturage w'igihugu ariko muri bwa bwa kuba umuturage w'igihugu akaba n'umuyobozi aha rero abaturage ndi kuvuga urwego rwabo niba abaturage bo ku rwego kub batabasha kugira icyo bigezaho kirengeje ni ukuvuga ngo ibibazo byugarije umuturage w'u rwanda harinibibazo by'imiturire tuvuge nk'umuturage utuye mu mujyi wa musanze cyangwa se mu mujyi wa kigali hari itegeko rimuhatira inzu agomba kubakaho ngaho kandi iyo nzu atabasha kuyiyubakira kuyigondera hari icyo numvise cyakora mu gishya mu karere ka musanze kinyuranye e, n'ahandi hantu ahandi hantu umuhinzi hari aho gihingira igihumbi igihumbi na magana abiri igihumbi na magana atanu ariko mu karere ka musanze numvise ko umuhinzi ahingira amafaranga ibihumbi bibiri aho urumva ko umusaruro w'umuhinzi wazamutse ariko mwibuke yuko icyo kintu aba ari gukora ni ikintu aba ari gukorera undi muntu kandi guhinga burya ni imvune ariko ikintu cyantangaje ni uguhingira amafaranga ibihumbi bibiri ikiro cy'umuceri kiri kugura amafaranga ibihumbi bibiri musanze ni ukuvuga ngo iyo ari guhinga arahinga umunsi wose ahingira ikiro cy'umuceri twongere twigarukire yuko iyo ari guhinga ikiro cy'ibijumba kiba ari amafaranga magana abiri si sibyo nako magana ane iyo ari guhinga rero urumva ibiro by'ibijumba agomba gucyura ikiro cy'ibirayi cya magana atandatu iyo ari guhinga arahingira ibiro bitatu by'ibirayi baba ari byo bamupfunyikira mu kaverope bya biro bitatu abicure ni ibintu wagenda unatwaye mu ntoki urumva ko nanone ukurikije uko ibiciro bimeze nayo urumva ko umuhinzi nyamuhinzi cyangwa uhinzi ugudeye noneho rero ni umuhinzi utuye musanze hariya ahafite wenda ubutaka cyangwa se akabanza ashobora ku aho ngaho ntibazamwemerera kubaka kubera ko atazubaka inzu ijyanye n'ubushobozi bwe batazayimwemerera bazamutegeka inzu ya miliyoni mirongo ingahe ngaho mwira umuntu ukorera amafaranga ibihumbi bibiri ku munsi kandi iminsi wibuke ko atari adahinga mu minsi irindwi wo ku gatandatu no ku cyumwera kenshi ntawe ukoramo ni hahandi mwabonye ku gisenyi wa mudamu basenyeye inzu bamara kuyisenya bayirambitse hasi ngo kubera ko atari afite ubushobozi ngo ntagomba guturaho umugagare icyo ntacyo ibyo nabyo tugenda tubibona ku itangazamakuru rya hano abanyarwanda ni rero bakunzi bacu urumva ko ibibazo byugarije abanyarwanda nk'abanyarwanda ni ibibazo byinshi cyane kandi bihangayikishije nta kintu kitahenze hano nk'uru rwanda ariko ikintu cyambabaje cyane nk'iyi minsi mwabonye ko mu minsi ishize baherutse kugabanya ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli ni ukuvuga ngo esansi yaragabanutse kugabanuka kwa esansi mu rwanda byabaye inyungu kuri bandi ninde wagize inyungu mu kugabanuka kwa esansi icyambere abasire amatike aho uko urugendo rwari rumeze ko bavuze ko esansi igabanutse urugendo uko rwari ruteganyijwe rwaragabanutse ese nibe esansi igabanutse ibicuruzwa bizamuka bavuga ngo ni ukubera ko esansi yazamutse kubera ko esansi yagabanutse, ariko yamara kugabanuka ugasanga ibiciro ku masoko ahubwo biri kurushaho kugenda bitumbagira haraho nabonye yuko ngo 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 muri bya ni mu kwezi gushize byazamutse ne gusize kabiri nan'ibice bingahe kandi sansi yaragabanutse kubera iki isansi isasiigabanuka zamua ry'bicuruzwa bikazamuka mu rwanda ahangaha rero njya ko kiki kintu iyo urebye muri rusange kwizamuka rigendanye n'ibiciro um beretse abaturage k ariko igabansaiksas kuba yaragabanutse harabungukiye muri y atari umuturage icyari gikenewe kugira ngo umuturage abone ko esanse yagabanutse ni igabanuka ry'ibiciro ku masoko ryari kugabanuka cyane cyane yuko niba bagiye kurangura bajyana izo modoka imodoka rero niba itangoye esanse nyinshi hari icyo iba igomba kugabanya kuri wa mucuruzi wagiye kurangura noneho yamugabanyiriza nawe yagera ku isoko ugasanga bya bintu ntibihenze nk'uko byari bimeze se niba igiciro cy'ibicuruzwa ku masoko byarakomeje ahubwo bigakomeza kuzamuka kugabanuka kwa esanse byamariye iki abanyarwanda muri rusange icyo kintu ni ikintu cyagombye kwibazwaho cyane cyaneibicuruzwa e, e, rero murumva ko bikomeje kuduga cyangwa se kuzamuka muri rusange aho, ho ikiro kibijumba ikiro k'ibijumba twongee twigarukire ku kiro kibijumba kigura amafaranga magana ane y'amanyarwanda murumva rero ko bijumba twavugaga twgakunda no kwita zaro ko kera igihe hari haraje E, umutwe w'abarokodifensi mu rwanda bambare imyenda an'ibijumba bya kuko uko no ibiumbabyangaokodfee zanganaga mu gihugu nibura ikintu nkubunbu ngubu FPL ku butegetsi ishobora kuza ikabwira abanyarwanda ngo dori igihingwa muhuriyeho nk'abanyarwanda muri kurya mu kamena cyangwa mu karengwa n'ikihe byaratangaje cyane kubona abaturage bamusanze bajya kubarandurisha imigozi ibijumba byabo ariko mwari muzi ko iyo twabaga turi mu mashuri akenshi bakundaga no kutwigisha uburyo tugomba kurya cyangwa se tugomba gufata neza ibiryo bigiye guhingwa kuribwa bakavuga bati niba ibijumba ugiye kubiteka bitekane n'iyi nshyi bitekane n'agashishwa kariho kubera ko kariya gashishwa niho kariho vitamine cyangwa se niba ugiye ushaka kugira ngo uge uhateho akantu gato ku buryo wasigare ka kantu gatukura kagashishwa n'ibirayi niko babigiyishaga kubera iki kubera ko babonaga harimo vitamine zihagije ariko ahanini sinigeze niga vitamine yaba iri mu kawunga igaragara cyane cyane ko burya n'akawunga baba babanje kurepurishaho cyangwa se gukuraho uduce tw'inyuma ni ukuvuga ngo impamvu ari nabyo tujya tugarukaho ngo abantu bagenda igwingira ry'abanyarwanda riri kuba ryinshi hari ibihingwa byagiye byatumaga abantu batagwingira byagiye bicibwa ngewe nako mbibona niko mbibona hano mu rwanda tuzagaruka ku bworozi nabwo tunanarebe yuko ubworozi uko bwakorwaga ubone ko atari ko bugikorwa kandi byari ibintu byafashaga abantu iyo urebye nk'ibihingwa by'amasaka ubu si ibihingwa by'amasaka niho hahingwa amasaka mu rwanda ubu se niba amasaka ikiro cy'amasaka kigura amafaranga igihumbi kandi umuhinzi yiriwe ahingira igihumbi mu duce tumwe urumva ko azagenda akabura azagura amasaka amasaka aza yari ikintu ngo muzi vitamine cyangwa se akamaro k'impeke muri rusange amasaka ya rutuku ikintu yaramariye ya abanyarwanda aho abanyarwanda kenshi bajyaga gusya cyangwa bakaba banayasya kurusyo n'ingasire bakayakuramo igikoma bakayakuramo umutsima bakayakuramo ikigage ariko ni henshi uzumva ikigage bakimenye bakamena ibigage bakamena aho bari kubicuruza ibyo ntibyemewe n'ibicuruzwa bitemewe ariko ahanini iyo urebye ibyo baba bashaka byemewe ni ibipfundikiwe byengewe mu ruganda rwasoze ariko rwa ruganda na natirere abaturage babaga bikoreye ari nabyo byagendaga bibafasha ubona akenshi na kenshi ubu ngubu barabifashe nk'ibintu bitemewe banyarwanda banyarwandakazi rero eeeeh nagira ngo hari iyo tuba tugana kuri politiki ziriho nicyo njya ngarukaho nkavuga nti hari ibintu burya iyo ufite gahunda ufitiye gahunda nziza bene igihugu ngira ngo icyo wahagombye no kureba cyane cyane bakagombye kuvuga uti ese niba mbafitiye iyi gahunda kandi narazanye iyi sitarategi cyangwa se ubu buryo iyi politiki y'imikorere y'ubuhinzi iyi niyi ahubwo ikaba iri guhombesha abaturage kandi n'abaturage babyivugira nk'uko mwabibonye mu kigano mu bigano tugenda dutanga twerekana nk'ahari aho umuturage avuga ati ngiyeyo mpahinzi ibijumba ndunguka kubera ko ibijumba bijyana mu masoko ni hehe ariko iyo baje bagahingisha ibigori cyangwa se ibishyimbo duhomba kimwe cya kabiri cy'icyo twagombye kwinjiza kubera icyo udaharanira yuko umuturage azunguka ahubwo uharanira yuko umuturage azahomba kandi umuturage ari we munyagihugu muri rusange rero abanyarwanda cyangwa se abanyagihugu bo mu rwanda bo mu gihugu cy'u rwanda turarenganye cyane kandi tubayeho mu buryo bugoranye cyane kandi bukomeye ntushobora kumva ukuntu umuturage w’ahantu bahinga ibirayi arira kandi yo kwarika akavuga ati twaragowe tumerewe nabi ubuzima hano bumeze nabi kubera iki kubira impamvu iyo ni impamvu mubona ibintu bihenda cyane n'ibi ntushobora kwiyumvisha ukuntu nk'uwo muceri mwumva yavuze ati nkwate nk'uyu muceri wa pakisitani urava muri pakisitani uhagura aya mafaranga ugasanga niho ushobora gusanga ugura make ya raporo y'umuceri wahinjira hano mu rwanda wenda ntiwamenye impamvu ya ariko ahanini igihe cyose umuturage aza ibi bintu byo kuvuga ngo muhingire hamwe birakusanya bishyira hamwe si sibyo iyo bikusanyije bishyira hamwe rero n'inka bya yindi by'amashyirahamwe ni nka kwa kundi ubona ndabaha nk'ingero iyo ushyize ibintu byose byose ukabishyira hamwe igiciro kigenwa n'umuntu umwe bishatse kuvuga ngo umuturage ntazagire uruhare mu kugena igiciro cy'icyo yahinze kandi nawe cyangwa ikintu ntazakizamugaruka akakigura akakigura iyo mukusanyije ibirayi mukabishyira ku ikusanyirizo utabasha gukuraho ibyo uzarya cyangwa uhaye bagenzi bawe cyangwa ucuruzi bagenzi bawe bikugarukaho nanone byaguhendze kubera ko nawe uba wabigurishije wabiranguje nawe wongere ugure uravuga ngo nejeje tonyi ugomba kuyigurisha nka tonyi ariko wibuke ko uzarya tonyi ebyiri ukurikije uko kandi za tonyi ebyiri wagurije amafaranga uzajya kuzigura ku mafaranga arengeje aho ngaho ibyo ngibyo rongeye kuri ingemba mbona ari byo akenshi hari igihe ari byo bigenda bikenesha rubanda kubera ko iyo urebye uko ubuzima bwari bumeze mu bihe byashize ibyo ngibyo bitari biriho ubona ari bwo bwari bumeze neza ukurikije n'uko ubuzima ubu ngubu bumeze n'igwingira ntabwo ryari ririho cyane ukurikije uko iri ngiri uko igwingira ubu ngubu rimeze icyo twitaga guhingira ahanini cyangwa se icyo bita porikiritire ihingwa guhinga ibihingwa byinshi mu butaka butoya cyangwa se mu butaka ufite ikibashije kwera neza kikazamuka hari n'ibipfa bitewe na sezo cyangwa se bitewe n'uko ari bibi ibyo ngibyo byose rongera ngo uko byagiye bigaragara iyo kimwe cyapfaga ikindi cyarazamukaga ariko ubu ngubu twibuke yuko hari igihe abaturage bavuga twahinze imyaka yanga kuzamuka twafashe imbuto imbuto yanga kuzamuka ibigori abanyarwanda babwirwa guhinga kera barabihingaga kandi bakaiinga kuusakka baka baka kombye kuea iyiolitik ttaaolitkuzuuayawandauyisakantawe mpatiye cyangwa atazairauzavuga g ngo gayange ubona ko imubereye kandi ari nzizawsombyeguabwa akabikora neza kuko yababona koarimo inyungu ariko nkaba ari abaturage aho kugira ngo ufate gahunda y'uko bahinze imyaka ujye kuyirandamuza ndababwiza ukuri icyo ngicyo atari ikintu cyiza kuko gihombye abantu umuntu niba yahise ati ndakora iki ngiki ni uko abona aricyo kiberanye n'ubutaka bwe ni nacyo tuvuga tuti intumwa za rubanda burya abitwa in’tumwa za rubanda baguye kuba banaturuka no mu duce no muri buri duce akavuga ati mvuka mu majyaruguru ahubwo ndetse ibiro bye binini cyane bikajya biba no muri ako karere bakajya bahura mu nteko aho kugira ngo bagende bagiye gufata ibyemezo by'abaturage batanazi n'ubuzima bwabo bazahura nabo bagiye kwiyamamaza ahubwo bakaba banabana nabo bazi ubuzima bwabo uko bimeze kandi byo ngibyo gusa ariko mbibutse yuko ishyaka burya rijyaho rifite gahunda yaryo ibiba byose niba ariko ari gahunda ya efuperi ariyo parasitaretajike yayo iyo turi kuvuga ko rero kw'ibingibi hari igihe umuntu yumva ari nka minisitiri ari nka depite ari nka senateri ari iki mu gihugu ari meya ari gitifu ariko njya mbabwira yuko ibibazo iyo byateye mu gihugu cyangwa se intambara iyo yateye mu gihugu ndavuga nk'intambara y'inzara cyangwa se ibindi ibyo byose byanze bikunze bigira ingaruka ku muntu uwo ari we wese ubu se wibwira niba niba igiciro cy'uburezi gihenze mu rwanda cyangwa kigenda kizamuka cyangwa ubuzima bugenda buzamuka wumva ko niba aho wumva ko uhembwa amafaranga ya leta urinde cyangwa se urinde n'ujya kugura ku isoko ugahendwa ibyo wari kuzigama kuzigama ejo nibyo uzakumya kuzigama cyakora birashoboka ko ushobora kububaho burya ngo mu kinyarwanda umunyarwanda yaravuze ngo ngo hari umugani yaciye ngo umuntu wakamiza aragiye hari abakamizo baragiyeho ko tugenda tubibona mu buryo bwinshi ugasanga bamwe bafungiwe indonke naruswa n'ibindi ariko ko icyo yyo kitaba ari igikorwa cyemewe hari igihe none iyo kitaguhiraekitazaguhira ukazashidukana wabaye nka wa muturage muri, muri mutura se werekane ko ubuzima bwagombye kugenda neza munzia ukafata iya mbere mu kujya kumusenyera mukujushyiraho gahunda zose zishobora kumukanda no kumukandamiza numva rero icyaba kiza kurushaho ku banyarwanda icyaba e ciza kurushaho mu rwanda ni iki nuko twahagombye guharanira yuko umunyarwanda wese cyangwa se uri mu rwanda cyangwa se umuhinzi muri rusange n'umuturage rucari w'umunyantege nkeya wo hasi bamwe bakunda kwita ngo ngo ba ngofero bene ngofero bahagombye nabo kumva no kugira icyo bageraho nta igihugu ari icyabakire gusa aha nshatse kuvuga iki nshatse kuvuga wa muturage watatse wa muturage wowe umwe bavuga ngo ni wowe muri rwanzi mbwa niba ari rwanzi mbwa niba ari rwanzi mbwa bavuga bati ntuzamuye akazu inzu akayibamo akamaro umwaka inzu ikazamuka ari mutwara sibo hari abaki bose abayobozi aho ngaho bariya muntu akagera ibyo yibamo bamara kuyibamo bakaza kuyimusenyira hejuru wibuke ibyo yaba yarayitayeho ibyo yaba yarayikozeho ni iki aho ngaho umushubije inyuma njyewe ikintu nteganya cyangwa se numva cyaba cyiza muri rusange kuri wa mutungo umuntu avogerwa ku giti cye utagombye kuvogerwa ahubwo hagombye kubahirizwa no gufatwa neza bityo abanyarwanda buri wese akareba cyakoze ukavuga uti mu rwego rwo kugira ngo umuntu abeho neza za ruhurura tuzazisenya ruhurure zingizi zifatwe neza kugira ngo uko umuntu yo kuba gutura hejuru yayo dore dutarashije imihanda gutya na gutya ariko umuntu ntabuzwe gushyiramo ikijyanye n'ubushobozi bwe niba ko kuhateganyiriza inganda n'ibindi n'ibindi igihe ruzazira ruzaza ari icyo ruzasangamo gifasha umuturage nk'uko natangiye mbibabwira muri iki kiganiro twatangiye ahangaha rero twari tugamije kugira ngo twerekane ubuzima bw'umuturage muri rusange muri uru rwanda ariko twibanze ku hantu twari tuzi ko kandi tunazi ko ari akarere kera cyane hari icyo bita soro vorukanike ni ubutaka bw'ikirunga hari ahantu harira ntabwo umuturage waho yagombye kuba ari umuturage w'ubutaka ngo ibiciro by'ibintu birazamuka umunsi ku munsi ngo sinzi uko undi bubeho kandi ari umuhinzi waho ufite ubuzima ubona ko ahinga cyane cyane n'ubwo yaba ajya no ku isoko ryabo urumva ko ubuzima rero guhenda ari ibibazo ntabwo umuturage yaretse ko nacyo twagarutseho niba ikibazo gihari niyo politike nyine y'ubuhinzi niyo iyo politike y'ubuhinzi kuko niba umuturage ahinze akarandurirwa imyaka ntubundi ejo ntazarya inzara izamwica Nuko rero ndumva twiganiye ku musozi w'ikiganiro cyane cyo twagira ngo twiganireho ko ubuzima bw'umuturage ni uko twumva ibintu byagombye kugenda ariko tunabyumva ni nako bizanaba mu gihe kizaza kuko twifuriza Rwanda n'abanyarwanda icyiza kandi icyo twifuriza urwana n'abanyarwanda nacyo nabo bifuriza ngira ngo twese twagombye kugiharanira uko tungana twese uwo ari we wese ndababwira yuko na minisitiri n'andi wese yagombye guharanira yuko buri muntu wese yishima mu gihugu aho kumva ko igihe mushahara uyu munsi zafata ibyemezo bikandamiza umuturage kandi umuturage uzi neza ko ariwe uza uvaho umusoro wa musoro uguhemba bamusora guhemba hakabaho ingamba nziza zifata abaturage neza aho kugira ngo abaturage bicwe n'inzara babeho nabi mu buzima bugayitse ni mwizerwa siriva perezida w'ipesida mbera kuri mwaganiraga i kigali mu rwanda kiganiro tuzongere nta ngaruka